iyo byutse abantu baravuga ati wagize amahirwe urongera uraramuka ndetse uri muzima gusa iyo umaze gupfa byo icyerekwa ko urupfa ari rubi wamburwa izina ryawe nta muntu bikivuga ngo muzane Jerome hano cyangwa se umuntu runaka babagira uti muzane umurambo hano kubera ko ibyo watekerezaga byose biba byarangiranye n'uwo munsi ntago ari ibintu byiza nk'uko n'ubundi kukubwira aya makuru akiri update ni bimwe mu bintu bishobora kuvuga ati nawe ubwawe ubu byiboneye haravuga ati kuki mutagera kuri teri gusa niyo bibaye ngombwa turahagera Inasha TV show nk'ibisanzwe kugira ngo tukwinjire muri za update news turakubwira ngo ukora subscribe anga kuna Inasha TV show ubundi umunsi ku munsi mu makuru meza tugenda tukugezaho ujye ubasha kuyabonera ndetse mu bandi nawe yabonere ku gihe birumvikana ntago ari igikorwa kigoranye nk'ibisanzwe akazi kanjye no kukubwira ibyo amatwi yawe atugeze yumva nkakwereka ibyo amaso yawe atarabona Mungu akamanzi ngo ayikaze nonaha iyi ni impanuka ibaye ku makuru mita tugenda tubaha mugenda mubyibonera iki gitondo tariki ni 19 ukwezi nukwa kabiri umwaka ni 2024 impanuka zikomeje kugenda zibasira umuhanda ubu turi mu muhanda wa Nyakiriba niho impanuka ibereye ni imodoka y'ikamyo iheka kontineri yangiritse bikomeye nkuko nawe ukomeje kugenda ubyibonera ubu tugiye aho impanuka yabereye turi mu muhanda n'amarira ku baturage ababizi neza ko impanuka yo yabaye nabi gusa ubu tujya aho impanuka yabereye nona video zirari ibyo ugenda wibonera n'ibyo amaso yawe ari buguhe nk'uko nakubwiye akazi kanjye no kukubwira ibyo amatwi yawe atigeze yumva nkakwereka ibyo amaso yawe atarabona nguhaye ikaze nona iyi mpanuka bivugwa ko yabaye hariya Nyakiriba ni imodoka iheka kontineri nk'uko mubizi gusa si ubwa mbere Nyakiriba havuzwe impanuka rwose impanuka zo zikomeje kuba nyinshi mu muhanda gusa izi modoka ziri mu bwoko navuga ngo zigiye gutera nk'imodoka za hoho gusa ni imodoka zitwara imizigo hanze ku bazizi barazizi bazita in Tanzania cyangwa se zituruka muri Tanzania ni imodoka nini ubona ko rwose ifite ubushobozi buhambaye bwo gutwara imizigo by'umwihariko kontineri kuko ibigerekeranye usanga kenshi itwaye kontineri eshatu cyangwa ebyiri yakoze impanuka itwara ebyiri nk'uko uribuze kubyibonera none nk'uko nakubwiye turi kujya aho impanuka yabereye uraza kubona byinshi uraza kumva byinshi gusa ikiza gihari nuko mu mpanuka yabaye mubangiritse itigeze igonga abantu ku muhanda ahubwo byibuze kuko n'ubundi impanuka ubwayo imodoka ariyo yateje ikibazo na muntu wateje ikibazo kuri iyi mpanuka icyo cya mbere navuga ngo ni cyiza gusa kuba nyiri gutwara imodoka we yagiriyemo ikibazo ni bimwe navuga ko nta gahinda na marira kuko rwose bivugwa ko aka gace gakunda gukorerwamo impanuka kuba hazi barahazi ugeze Nyakiriba neza hepfo hari ikibuga bakinamo umupira utarahagera haruguru gatoya imodoka zikunze n'ubundi kuba zipakiye imizigo nk'uko nawe uyibona imbere zawe urayibona iyi niyo yakoze impanuka twagiye dutambuka gusa impanuka yo ntibyakora ko yari yabaye nona kukubwira aya makuru hari ibintu yabibabaje nawe kabisa ko uvuga ati koko nibyo iyi mpanuka bivugwa ko rwose yapfiriyemo ubuzima bw'umuntu wari uyitwaye ubwo bivuga ko mu kugura ibikoresho by'imodoka bashobora kugura iby'imbere byose kubera kwangirika kwabyo nakubwira ko nta gahinda ku bari bari aho hafi nk'uko bikomeje kugenda bivugwa ariko
baravuga ati yupfuye izina ryawe urajyamburwa, nanone wamara rwose kuba wapa, kiba gisigaye no gushyingura. Kuba impanuka nk'izi zikomeje kugenda zivuga mu umuhanda, navuga ko ni bimwe mu bintu bikomeza kugenda bifata urundi rwego, by'umwihariko aka gace. Nyamara bivugwa ko gutwara utwarira kuri vitensi ya kabiri yonyine kugira ngo ugere iyo ugiye amahoro. Gusa ntibisanzwe uburyo ki aka gace gakunda kwibasira impanuka, by'umwihariko z'imodoka nini. Impanuka zikunda kuvugwa akenshi ni modoka nini, ikindi ni izimodoka ziheka amakontineri bazita Scania. Ni modoka rwose ibiteye neza kuburyo ushobora kureba ukavuga ati kabisa imodoka gukora impanuka biragoye. Gusa iyo bigeze muri aka gace nk'ibisanzwe impanuka zo nizabura, kuko haramanuka. Ikindi ibitwaye ibintu biremereye, navuga ko iyi modoka rwose kukubwira ngo ni imodoka ubudakeka ko yashobora gukora impanuka, nanjye rwose kuyibona biba byagoranye. Gusa nkuko nabikubwiye buri update kuna shadivisho iyi ni YouTube, ushobora kubonera amakuru ndetse kandi meza kandi yizewe, tukakujyana kuri teri ukibonera. Kubakomeza kuvuga ati impanuka ntabwo tugiraho zabereye kanguko hungu akamanzi na kugejeje, ntabwo tukubwira ibintu tutabonye nkuko tukubwira ngo tugwereza iby'amaso yawe atarabona, amatwi yawe atarumva. Ngayo nguko rero impanuka zo zikomeje kwibasira aka gace Nyakiriba, haramanuka. Ikindi vitensi ni kabiri niyo umanukiramo, gusa kubera imizigo izi modoka ziba zitwaye zikomeza kugenda zikora impanuka, kandi mu muhanda ubusanga zangije byinshi. Kuba twari turi kumwe mu modoka nko kugenda ubyiyumvira bavuze ati abakire barahomba, koko nibyo barahomba, uko biri kuvuga ko niba yashiriye cyase niba yahapfiriye mu buzima bw'umuntu, nanone hakaza kugira ibindi bintu byangirika muri iyi modoka, by'umwihariko ng'ibice by'imbere byose byavuzwe ko ari ukugura ibishyashya. Ntabwo ari ibintu byiza kuko kukubwira update ntukari update, reka ngubwire ngo nuko bimeze, gusa abagiye bo babagiye usibye wari utwaye undi muntu waburiye mu buzima, kuko igice cy'imbere cyose cyangiritse. Reka ngubwire ngo uri uw'agaciro cyane, wowe udahwema kudukurikira umunsi ku munsi, ndetse nkubwira ngo natwe twaragusezeranyije kutazahwema kuguhereza update news na Nasha TV show ni YouTube, n'ubundi uzakura amakuru meza nk'ibisanzwe twagiye kuri teri. Turagusaba kano gato, subscribe, comment ndetse na share kubyumaze kubona, gusa nibikuye ko rwose iyo byabaye. Ciao ciao.